Kera Bakame yashuditse n'impyisi, biranywana, birabana bishyira kera. Ariko Bakame ikababazwa n'uko impyisi iyirusha ubukungu. Bukeye Bakame ibwira impyisi iti: "Reka ducuruze imwe, ubukungu bwawe burusheho kwiyongera, ndetse ungurize ibintu byo gutangiza, nzajye nkungukira." Impyisi irabyemera. Bitangira gucuruza impu, zimaze kugwira bijya gucuruza mu mahanga, inyungu ikabikwa kwa Bakame. Bakame imaze gukungahara irirwaza, bwa bucuruzi burahagarara, ariko impyisi ntiyabyitaho. Hashize iminsi, Bakame irazinduka no kwa Mpyisi iti: "Yemwe abo kwa Mpyisi mwaramutseho?" Mpyisi iti: "Bwakeye Baka." Bakame irihangana irarikocora iti: "Nta miramukire yanjye, baraye baducucuye, badusahuye, ntibadusigira na busa." Ubwo impyisi igwa mu kantu, mbese isa nk'ikubiswe n'inkuba. Bakame ibonye ko impyisi ibuze aho irigitira, irayishukashuka, iyibwira ko izabiyishyura. Bakame iragenda ifukura icyuzi, yororeramo amafi, amaze gukura ikajya ijya kuroba yo kwirira. Hashize ukwezi, impyisi ijya kwishyuza Bakame ibintu byayo. Bakame yakira neza, yikoza munsi y'urugo, iroba amafi 10, iraza irayateka, iyavanamo umufu uryoshye cyane, maze yegereza impyisi. Mu mwanya muto impyisi birakomba imbehe, irangije iti: "Mbese shaho Baka, ibi bintu biryoshye bitya ubikura he?" Bakame irahaguruka ijya kwiyereka icyuzi cyayo iti: "Ugende ufukure nk'iki, amafi azizanamo." Warupyisi igeze imuhira, sinakubwira ukuntu yarimbuye umusozi mu mwanya muto. Imaze kuyoboramo amazi, itegereza ko amafi yazamo iraheba. Nibwo igiye kwa Bakame yayirakariye cyane. Igezeyo, Bakame yisomya ku nkangaza y'akataraboneka. Kwibuka icyari kizanye biragatabwa. Imaze kuryoherwa cyane iti: "Mama we, ibi se byo wabikuye he?" Bakame iti: "Ukagira rwa rutoki rwose, ukabura inzoga y'ubuki? Hosha ugenda utemagure za nsina zose, amakakama zivuyemo uyashyire mu kibindi, amaremo ibyumweru 3, maze uzasomeho wiyumvire." Impyisi iragenda ibigenza uko Bakame yayibwiye. Ibyumweru 3 bishize igotomeraho, maze ururimi rurababuka, inkanka ziratenguka. Umujinya urayica, ifata umufuka no kwa Bakame ntiyasuhuza. Ihita igafata igashyira muri wa mufuka, ijye kukaroha mu manga. Igeze mu nzira yibuka ko yibagiwe urujigo rwayo kwa Bakame, iratura isubira inyuma yiruka. Muri ako kanya impyisi biraje, ibatuye umufuka ngo diri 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 diri. Igeze hirya iti: "Ariko noneho ko biremereye cyane, inyenyeri iki? Ay'ubusa ariko ndakoroha, dore igihe wambeshyeye." Ngeragere ngo ibyumve iti: "Reka mpyisi sindi Bakame, shyira hasi nigendere." Iraboroga cyane, ariko impyisi ntibyumve, ahubwo ikayisubiza iti: "Dore aho wambeshyeye, ubwenge bwawe ndabuzi, umunsi ntarengwa n'uyu." Iragenda no mu manga ngo piyo. Ingeragere iniha rimwe gusa, igera mu kabande itakirashya. Impyisi itaha yizeye ko igiye kwirira ya mafi ya Bakame no kwinywera ya nzoga y'ubuki. Ku mugoroba nitarabukiyeyo, isanga akaba kamwe kidunduritse ku nkombe y'icyuzi cy'amafi yako karoba. Bihehe igihinguka aho, Bakame iba yayibonye. Bakame iti: "Warupyisi ntunyegere, ntabwo abatarapfa nkawe bagomba kwegera abavuye ikuzimu nkanjye." Impyisi irumirwa, igira ngo koko Bakame yazutse, ishya ubwoba, itekereza ko wenda ihamye aho yapfa. Irirukanka irahunga, izinuka ityo kuzongera kwikorereza Bakame no gucudika nayo. Si njye wahera, hahera umugani.